kandi si nizo gusa zarakomeje indirimbo ziragenda ziboneka zigenda ziboneka ziba nyinshi tugeze muri 2014 dukora album ya kabiri yari igizwe n'indirimbo 16 tuyita Uwiteka niwe Mana turakomeza ntabwo twacitse intege bitewe n'uko umurimo w'Imana wakomezaga kugenda wabuka muri Korale ndimo biragenda cyane twabonaga ivugabutumwa rwose rifite imbaraga ririmo rigenda abantu benshi bakizwa twajyaga dukora ibiterane n'uyu munsi turabikora ariko muri icyo gihe twarasohokaga ubwo twari tugitangira tw'itangiro ariko twarasohokaga tukagenda tugakora nk'ibiterane mu ntara cyangwa se hano muri Kigali ugasanga nk'abantu bihanye bari hagati y'abantu 80 n'ijana na 50 ndibuka kwa perezida wa korali yigeze gukora statistike ahereye mu kwa mbere mu gihe twagiye dukora kugeza mu kwezi kwa 12 aza kutugaragariza ripoti y'abantu bihanye usanga bageze 1,600 mu gihugu hose mu mwaka aho twagendaga tuvuga ubutumwa habagaho twakunda abantu bifasha tugashimira imana ko nakomeza kuri urwo rugendo rurerure rwa Korale Jehovah yego hanyuma indirimbo twakomeje nyine kugenda ziba nyinshi zigwira muri korali tugeze muri 2017 dukora indi album ya gatatu yitwa Umukwe Araje yo yari ifite indirimbo nazo 14 hanyuma n'ubu ngubu twarakomeje nazo zarakunzwe cyane uyu munsi nabwo turi mu myiteguro yo gushyira undi muzingo wa kane hanze mu mpera z'uyu mwaka nabwo turawusohora kubera ko indirimbo na n'ubu ziracyahari ziracyandikwa mu nyinshi cyane hazaza n'izindi bigaga muri kaminuza bagiraga igihe cyo gusenga bakabana n'imana bagasenga imana noneho imana ikagenda ibaha amasezerano y'uko izasohoza korali isaba korali nziza kandi korali ivuga ubutumwa ihamagawe n'imana hanyuma muri uyu munsi twicaye muri ya masezerano imana yagiha bene data batubanjirije basengaga cyane nta yindi ntwaro cyangwa se nta kintu gikomeye uretse kuba imbere y'imana tugasenga kandi dufite n'umuhate wo gushaka kuvuga ubutumwa bwiza ibyo rero byagiye bidufasha mu gukora izo ndirimbo hanyuma izo ndirimbo nazo zigasohoka zije twasenze zikaza zomora imitima imbogamizi zo ntabwo zabuze hariho ibintu nyine byagiye bica bishobora guca intege umurimo w'imana nk'uko mu itangira ntabwo ari korali yo kwifuzwa mu gutangira kwayo nk'iyo umuntu yakoreshaga nk'ubukwe yumvaga yuko afite timu ibuze kumufasha muri serivisi ari twebwe muri Jehovah ntabwo twari dufite agaciro k'abantu twagenda ngo tubwirize ubutumwa bwiza abantu bazaga ari abantu nyine niba turi aho umuntu yaba yakoze ubukwe akavuga ati hari abantu nabonye hariya bashobora gushyira hamwe bakabafasha gukora muri serivisi ariko ibyo ngibyo nubwo byagiye bibaho ntabwo papasi yacu nka Jehovah Jireh yari gukora muri serivisi twebwe uko twasengaga imana twasengaga tubwira imana ngo imana idufashe tubavuga rutuma kandi ntabwo twatekerezaga yuko wenda dushobora no kwabuka tukajya hanze ya kaminuza tukaba twamenyekana tugakora ivugabutumwa hanze y'ikigo twumvaga bizaherera hagati muri twebwe bigaherera muri kaminuza twarangiza kwiga tugasigira be barumuna bacu nabo bagakomeza kuko kenshi niko no mu makaminuza menshi bijya bigenda ariko twebwe nyuma yo gukora izo ndirimbo n'igihe cy'amasengesho twagiraga n'umwe twabaga dufite dusengera umurimo w'imana nibuka ko twigeze kubwira imana tuti imana ntabwo turi abantu bo gukora serivisi ahubwo turavuga ubutumwa bwiza buhindura abantu ibyo bintu rero imana ntabwo yacecetse nawe yarabyumvise kandi itubonera igisubizo n'abavugabutumwa hanyuma turangije nibwo havutseho izo ndirimbo abantu ndetse album ya mbere twagiye kuyironsha abantu barayikunze kandi twebwe watureba rwose ugasanga tutari ibitangaza byakagombye kuba bikunzwe n'abantu gutyo ariko indirimbo imana yashyize ku mitima yacu n'ukuntu twazihekeresherezaga amasengesho tugasenga kugira ngo album izafashe abantu ibyo byose byagiye bigenda bikora umurimo noneho biva kuri kwa kuririmba muri
muri kaminuza birasohoka bijya hanze ya kaminuza ku buryo nakubeshye gestion y'ubutumire Korale Jehovah jireh tugira guhera n'icyo gihe guhera icyo gihe album ya mbere isohoka ntabwo iba yoroshye tugira abantu benshi badutumira ku buryo nk'ubu ushobora gusanga dufite nka invitation z'ubu zigeze no mu mwaka utaha mu kwezi kwa gatanu urumva ko ni korali yakunzwe amabwiriza y'itorero rya ADEPR mu Rwanda ni korali ifite ubuyobozi bw'itorero butureberera ni ukuvuga ngo iyo umuntu akeneye Korale Jehovah yandikira ADEPR paruwasi ya Gasave uyu munsi niho ibikorwa byacu tubikorera inshuro nyinshi niho itorero ryashimye yuko tuba turimo gukorera umurimo yandikira paruwasi ya Gasave hanyuma natwe akatumenyesha ko yabandikiye hanyuma hari izindi procedure nabo barazizi z'aho bagomba kunyuza bakamenyesha abandi hanyuma twagiye tugira n'umugisha hari n'abandi bantu batwifuza wenda atarabo mu itorero ryacu ibyo byo bikorwa mu rwego rwa badusaba itorero ryacu bakandikira itorero badusaba paruwasi hanyuma korali bakatwemerera kugira uruhushya tukajya gutanga ubutumwa bwiza bite nyirizina ku bantu badukurikiye mukuru nshinga album yacu ya kane album yacu twayise urugamba Yesu uruyoboye gahunda ni ntugasaze ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka ntihazagira ubura tuzabikorera muri stade ya iye ku Gisozi gutangira ni saa munani nibwo tuzaba dutangiye kandi buri muntu wese arararitswe aratumiwe abantu bose baje kwinjira ni ubuntu rwose bazaze gufatikanya guhimbaza imana dukundira mwaka bwa uzakenera indirimbo uzakenera iyo album ya kane uzakenera indirimbo zirahari uwo munsi zizaba zihari uzakenera guhera kuri ya album ya mbere kugeza kuri ya album nshyashya zose zizaba zihari hari iz'amajwi hari iz'amashusho zose zizaba zihari hari n'akandi kantu twatekereje ku bakunzi bacu yuko umuntu ashobora kuyitwara kuri flash disk album yose tukayimuha akayitwara zizaba zihari nazo umuntu wese ni karibu uzayikenera azayibona munsi muzaba muri kumwe n'abandi kugira ngo dusoze nyirizina tubwire n'abandi bantu bazifatanya namwe muri konseri Korale Jehovah jireh dufite inshuti nyinshi hari abantu tuzaba turi kumwe na korali sorowamu ya ADEPR k'umukenye tuzaba turi kumwe kandi na worship team ya Nora English Service nabo tuzaba turi kumwe uwo munsi tuzafatikanya urumva ko mu by'ukuri bizaba ari ibirori turi kumwe kandi na n'umwigisha w'umunsi Rudasingwa Jean Claude umuyobozi ushinzwe ivugabutumwa muri ADEPR twese rero tujye kubatumira tujye gutumira abo bantu Wamanzi watubanije hambere